Yes, reka nongere mbasuhuze rero mbaye kaze mbifuriza amahoro y'Imana ahandi hose muherere reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo twizeye ko umunsi uribuze kubera mwiza niba ni mugoroba kandi twizeye ko uribuze kugira ijoro ryiza iyi ni impemburo TV ni gihe cyacyo guhembuka kandi nawe ugahembura abandi ngiye nitwa fitari ku majwi n'amashoto turi kumwe na Christian uyu munsi rero impemburo TV twa turi mukuru akazi muri Nyarugenge ndumva ni mu mujyi wa Kigali aho bita kinyoni mu gatare niho twaje kureba umumama ufite ukuguru kubimbye cyane n'uburwayi ntabwo tuzi uko bwaje ntabwo tuzi uko bwatangiye ntabwo tuzi ari ubuhe burwayi cyakora araza kudusobanura tubwire byinshi gusa cyo biteye ubwoba cyane baduhamagaye badutabaza batubwira ko uko kuguru kumaze kurenga kwabaye kunini cyane kwabaye kunini cyane uyu munsi rero twaje kumureba niba ari ubwa mbere ugeze ku Mpemburo TV ntuze kugira ngo utakuze subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi icyo tuba twifuza nuko muhembuka kandi mukagenda mubona ishusho y'ubuzima tuguhaye ikaze rero mu kiganiro tujye kugirana n'uyu mumama ahangaha igatare ku giti kinyoni ni muri Nyarugenge mu mujyi wa Kigali tuguhaye ikaze rero Impemburo TV iki ni gihe cyayo cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Yes, nguko rero twabibabwiraga n'uyu nguyu muri mu murabona imbere yacu niwe twaje kureba niwe twaje gusura aba baduhamagaye batubwira ko urwaye bumereye nabi cyane yagiye kugwa mu nzu mwaramutse Yego mwaramutse mute Namahoro Namahoro twaje kugusura rero kugira ngo tuganire nawe Yego Yes, n'uyu rero twaje kureba kugira ngo tuganire ubundi amazina yawe witwa nde Nitwa Nyanzira Legacy Nyanzira Alexia. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 41. 41? Ufite abana se? Oya. Ntabwo urabyara? Oya, ndi umukobwa. Uri umukobwa? Kubera iki se wagize imyaka ingana gutyo yose ukiri umukobwa? Kubera uburwayi wifite. Kubera uburwayi wifite? None ubu burwayi turimo turabona bwatangiye ryari bwaje gute? Kwa mfite imyaka 12. Mfite imyaka 12? Hanyuma bigenda gute? Konkura niko gakura, ndetse uko kabyimba barakavuza biranga, nakabaga biranga. Ubu baranakabaza biranga? Ubundi kavukire yawe ni iyihe? Ku kibuye. Uvuga ku kibuye? Ingororero. Ukuguru se wakuvuje hehe mu bihe bitaro? Ibitaro byo ku Kibuye. Wose wagiyeyo bakuvura bakubaga byanga gukira. Byaranze nagiyeyo kabiri biranga. Wose bagiye bakuvura biranga neza neza. None se nta kintu wenda bigeze bakubwira cy'uko ushobora kukavuza ukaba wakira? Nta kintu bambwiye kose nagiye kwa muganga nsubiye nkabagwa nti nimona gace bakanga bakambwira tutaha ngo twongere kukubaga. Umva gushaka ko bagaca basi bakagakuraho. Wasanze atari ngombwa ubwo. Natubwiye ko ufite imyaka 40 ukiri umukobwa, none se nta muntu waba warigeza gukunda byibura basa kubwiye ngo nubwo ufite ikibazo nk'icyo gicyo ndagukunze? Ntawe. Ya ntago byoroshye ntago byoroshye. None se Alexia ufite umuryango? Umuryango se unetse mama tubana mbese abandi bagiye bishakira cyangwa bagiye bibereye mu mago yabo abandi bibereye mu mago yabo mama wawe mubana hehe ari muhira mu ntuza mu cyaro nese we ko twagusanze hano i Kigali wahageze gute ntaje gushaka icyambesha kubera kuko naburaga ukuntu nayo nabonaga n'isone yo gukara n'umwambaro wo kwambara None se ubundi uyu munsi ubona uko ubishaka munsi mugira neza nk'uko ndabibona nyine nk'uko nguko yenda naba ngira amahirwe kubera niba nagiye mu muhanda umuntu ntabura icyo kurya iyo mbonye icyo gihumbi ndavuga nti ni uko rwose kubera kuko nta kundi byagenda none se ujya mu muhanda ugacuruza ujya mu muhanda ugasaba ni ugusaba rwose mana ntabwo ari ugucuruza ni ugusaba ni ugusaba kuko ntacyo mfite ncuruza nta gishoro none se ubungubu ubuzima bwo kuba mu muhanda usaba ubuzima bwawe bumeze gute ubona bugenda kwanga ahubwo buri kwanga kubera iki kuko nta kigenda banadufata nk'uko bakaba banadufunga kandi kuko ni ikosa
abantu basaba mu muhanda barabafata bakabafunga baradufunga ariko none se ubu ngo burya gute nk'iyo bakoze umukwabo kubafata urya gute umukwabo nyine ubwo nibye nyine turikoca nyine tugatata kanje muhe ukanje none se ko numva ari ubuzima butoroshye ubuzima butoroshye rwose ya none se Alexia batubwiye ko ubu burwayi bwawe bwaje ufite imyaka 12 ubundi ubu ngubu uburibwa wumva bikurya gasigaye kanjye na mbere karanjye ariko gasigaye karushaho ukundi karakurya cyane none se abaganga bakubwiye ko ari iki kintu cyagateye ntabwo bamenyetse nabo barayoboye iyo bayimenya baba barayivuye nanjye nabibonye gutya Yibura basi nta bitaro bigeze bakubwira ko ushobora kujya kukavuzamo ngo bakuvurukire. Oya. None se ubu iyo urebye wowe mukareba ubona amaherezo yawe yo kukuguruka warayaye. Amaherezo se ndetse Imana yonyine izagira ikikora naho njye ntacyo nakora. Ubuse uba wizeye Imana ko izagukiza? Nizeye Imana ko niyo izanyinza kukubera kuko nta yindi shingiye nta n'indi jambo nashingiye. Imana yonyine kuko no kugeza no ku isaha bari ahantu ko itaza kuba ntibanaragira itaza kuba yo waranagiye nanatashye rwose banarapfuye none se Mana Nyagasani we ubu wigeze ugira amahirwe se yo kwiga byibura basi no ku kuguru kwawe ntabwo nagiyeyo nagiyeyo birananira ndataha ntabwo navuga ngo ntibanyohereje ku ishuri batwohereje ariko njye birananira birakunanira nese ahangaha wasanze twasanze uba ahangaha urakodesha cyangwa ni wawe ndakodesha urakodesha none se amafaranga yo gukodesha inzu yakure nuko yashaka naya bwo nyinzi nyine akihangana akabaretse nkazayashaka ya ntabwo byoroshye watubwiye ko kugeza uyu munsi ufite imyaka 41 nta musore n'umwe uragukunda koko nukuri nta n'umwe uragukunda no nta numwe surana zisanga mu bwenge byibura basi ngiye ndagukunda basi ntubyumve kimwe nta ubuse wazagize nk'ubu urebe ukavuga ati ngo rero ukagenda ukamwegera ukavuga ati ngo ngiye nagukunze ntabwo byashoboka ntabwo byashoboka ubumva nta kizere wifitiye cyuko yakwemera se nta wanyemera wasanga hari umuntu wakwemera nyamara wasanga hano hari umuntu uri kutureba yarabuze umukobwa mwiza yakakubona akaba yagize amahirwe umukobwa mwiza se yamubonye uburwayi bwawe ufite nibwo butuma utakaza icyizere neza neza burundu none se narura ku kitaro ya none se nk'iyo uri kugenda mu muhanda no kukuguru ko twabonye kumeze nka kukuremerera uba wumva bimeze bite karanimera Iyo uri kugenda se wumva bimeze ute? Numva ari umutwaro ari umuzigo. Iyo uri kugenda uba wumva ari umutwaro umeze nk'uwikoreye. Alexia watubwiye ko abaganga banze guca kuguru banze kuguca bakubwiye ko ari iki kintu cyatumye banga kuguca ukuguru. Ni ubushobozi bukeya bwabaye kubera ko nta kintu nari mfite nakwivunisha. Nta bushobozi wari ufite bwo kwivurisha byibura se basi bakubwiye ko ubushobozi buramutse bubonetse bakuvura ugakira nenda bajya kwa barimu uko bambuza mu gakira ubushobozi bubonetse bakubwiye ko babaga uku kuguru kwawe bakakubaga neza cyangwa se bakagutunganya ku buryo kwangana n'uku nguku ukundi bakubwiye ko bishobora gusaba amafaranga angahe amafaranga ntibambwiye umubare uretse yuko bavuze yuko mbonye ubushobozi bwagira ntabwo bigeze bambwira umubare ntabwo bakubwiye umubare w'amafaranga byagusaba none se ubu ngubu mu muryango w'iwanyu mu bana bose muvukana nta wundi mwana wigeze urwara abona uburwayi oya abandi bose ni bazima bose ni bazima mu muryango wacu bose ni bazima n'abo hirya mu miryango yo hirya ni bazima nta n'undi n'umwe wigeze ugira uburwayi nk'ubu ngubu uretse wowe wenyine ni njyewe njyenyine gusa bose Ayaya. Ariko batubwiye ko ubuntu burwaye bwawe bwagufasha ufite imyaka ingahe? 12. 12. None se mbere y'iyo myaka 12 wari umeze ute? Ni muzima nani mwana nk'abandi. Waragendaga neza nta kibazo wiga nk'abandi. None se bujya kugufata bujya gutangira bwatangiye gute byagenje? Gato yuko nkuru ariko gakura.
kaje ari akantu gatoya. Kahereye hehe? Kahere kubagura imbere. Kaje se ari nk'akabyimba, kaje ari nk'agaki? Kaje ari nk'agahintu urebye. Nk'agahere? Ko ngo ariko gakura bavuga ngo wenda naraguye ndavunika cyangwa ngo ndagira. None se muri icyo gihe ntabwo bigeze bagerageza kukuvuza basi? Icyo gihe se ko gatanandyaga. Kari karaje gusa kajyaho imbere karabyimba gusa. Ko ngo ariko gakura. Barakabaga biranga, baravuza biranga. Kundekera ngo mbuze ubushobozi, mbuze mbese ubushobozi. Ntabwo byoroshye. None se utwo tuntu turi kubona, turabona ku jisho, turimo turabona ku mpanga, mu maso, utwo tuntu tw'uduheri, two ni uduki twaje gute? Twaje gute. Aho ku kuguru uko byagenze byatangiye ni nk'uko utwo tuheri turi mu maso? None se aho ngaho naho ntabwo uba ufite impungenge z'uko naho bishobora kuzabyimba? Ntazigira kubera kuko ntangeze. Nazigira kubera none se narora kuzigenda nabyo bizabyimba. Mbese Imana yonyine ahari izajya yikorera hano. Naho ufite impungenge z'uko utwo tuntu turi mu maso dushobora kubyimba tukangana nk'uko uko kuguru kwangana? Ya, turimo turabona uduheri twinshi cyane mu ijosi no ku maboko. None se ibi biheri ubundi biterwa n'iki? Ndi byaba ari uburwayi buri mu maraso mu ndani? Enda hano mu maraso simbizi, nange nabibonye gutya mbimona gutya. Ubu ngubu wicaye ufite impungenge zikomeye ivuga ngo utu tuntu turi mu maso yanjye dushobora kuzabyima nk'uko kuguru kwabyimbye. None se ubu ngubu ntabwo urasubira kwa muganga byibura basi ngo bagusuzume barebe nk'ikibazo kiri mu maraso? Nabuze ubushobozi, nta mafaranga nari mfite. Wabuze ubushobozi? Harya batubwiye ko utunzwe no gusaba? None se ubu ngubu nta kindi kintu ushobora kuba wakora wenda ku buryo cyagutunga? Ntibusa ni nk'igiki nakora ko ntahinga, ikindi kintu nakora ni nk'igiki. None se abavandimwe ufite ntibashobora kugufasha kukwitaho? Oya, ubwo se baba bibere mu ngo zabo n'ibyabo byabayobe bakaza kumfasha. Kandi ko mama ni umukecuru cyane agenda nawe atishoboye, turi abakene. Se ubu ngubu mu buzima bwawe bwa buri munsi ni iki kintu kiba kiguhangayikishije cyane kuruta ibindi? Kiba kimpangayikishije ni ukubera ubuzima nyine bukeye, nta kintu niba mfite nashobora nk'uko nkaba nahangarwa nkabwo ntese ubu ngubu kuko nzabaho nzagumya mu buzima koko nkabitekerezaho cyane. Ugomba kuba muri ubu buzima byarakurambiye? Byarandambiye rwose, nanjye ni mfite icyo nakora cyahinduka nagira. None se ubu ngubu mu bantu, mu baturanyi baba bakwakira gute iyo babona ufite ukuguru kubyimbye gutya? Kuko nta kibazo cy'abaturanyi duturanye. Bakwakira neza nta kibazo? Nta kibazo. Mu bandi bantu se hirya no hino aho ugenda ugera ho bagenda bakwakira gute? Uko ufite kunyakira aranyakira, utanyakira ninze nyine ninze ntakunda. Mbese washima Imana ukumva uranyuzwe? Nanjye kuko nambaye nk'abandi babyeyi. Kuko nawe wabaye nk'abandi babyeyi. Ubu ngubu ujya wumva wifuza ugasenga Imana ukavuga ngo Mana nanjye uzangira umubyeyi, ibyo byifuza? Njya mbivuga ariko. Ujya ubivuga? Imana se nta kintu ijya ibikubwira ivuga ati ngo nzaguha guheka? Nta kintu ijya ibivuga. Iyo nabyo irabivugaho. Ariko nyine uba wizeye ko icyo gitangaza Imana izagikora? Nacyo yagikora. None se ko twe tubikora? N'uyu Alexi rero twaje gusura ni umukobwa ugize imyaka 41 bitewe n'uburwayi yagize, niyo mpamvu akiri umukobwa niko yatubwiye. Uburwayi bwatangiye afite imyaka 12. None se uyu munsi nk'iyo ugiye gusura mama wawe abyakira gute? Arabyakira. None se yakwanga uwo yabyaye wanga umwana yabyaye? Arabyakira kubera kuko nta kundi yabigenza. None se papa wanyu mwamubuze ryari? Amuze mu ntambara 94. Niyo mwamubuze? Niyo mpamvu uyu munsi muri imfubyi y'umubyeyi umwe?
Ya, turimo turagana ku musozo rero Alexia, niki kintu wabwira abantu badukurikira kakanya? Kimwe wabwira se. Uko na bashima kuko mwakoza kuza pumpa ikiganiro kize. Hanyuma cyifuzo mukamwangira ubugize mbese nanye mukamese mukakireba kuko nanye kirambabaje cyane. Ugomba bikubabaje kuba umeze gutyo. Harya batubwiye ko ubaye mu buzima bwo gusaba, bwo gusaba. Ubwo mu buzima ndiho nta wundi. None usubungu wa Alexia utugereranije byibura basi urya kangahe ku munsi? Ndya rimwe. Urya rimwe? Kubera iyo urya rimwe se ubu mu gitondo ntabwo ugifata ka cyayi saa sita ngo urye na nimugoroba urya? Hoya, ubu se ubu natetse ndya rimwe mu munsi. Bitewe n'ubushobozi. N'ubushobozi. None se ubu ngubu ni iki kintu ushobora gusaba abantu badukurikiye? Nshobora kubasaba se. Nuko mwankorera ubuvugizi nanjye nkagira. Nkava mu muhanda nta kindi. Nawe urimo wifuza kuva mu muhanda mu gusabiriza? Gusabiriza nkabivamo kandi n'aka kaguru bakakapfa. Mbese bakankorera ubuvugizi bw'aka kaguru cyane. Wumva kuba uri mu muhanda usabiriza ari ibintu bikubabaza cyane rwose ntabwo bishimisha. Niyo mpamvu uri gusaba ubufasha bwo kuwava mu muhanda. None se byibura basi utubwiye utugereranirije ni nk'iki kintu ushobora kubasha gukora basi? Ikintu nabasha gukora nyine nashaka n'akantu nacuruza nanjye nkajya nicara aho ngaho ariko mfite ikintu naba nacuruza. Ubu haramutse hageze nk'umuntu udukurikira aka kanya akavuga ngo Alexia bitewe n'ubuzima abayemo mushingiye akantu hari yagenda acuruze wabishobora? Nabishobora. Ya wabishobora. Yes, turimo turagana ku musozo rero Alexia nkuko abitubwiye atubwiye ko yumva yifuza kuva mu buzima bwo ku muhanda niceye kwiwe nyine uyu munsi. Yes, iryo niryo bitibuye ryifatizo. Atubwiye ko ubuzima bwo kuba ku muhanda asabiriza ari ubuzima bumugora cyane bumuvuna. Alexia, hari umuntu wareba kino kiganiro turimo turagirana akifuza kuba yagufasha. Yakubona gute? Yambona kubwo nyine yampamagara kuyontuza. Kuyo namba yanyu cyangwa namuha namba ye akampamagara. Ugira telefone? Ndayifite. Noneho tubwire imwe za telefone? Yizana. Telefone wayizanye nimero ze za telefone rero ni 0787 8 4 6 7 reka nzisubiremo ni 0787 8 4 6 7. Izo nizo nimero za Alexia ziriho ayahe mazina? Hariho amazina yazashyiriwe ntuzi Epifani sinangwa na bose kubera ko nibaruje kurangwa muntu ya mama. Wibaruje kwiranga muntu ya mama. Ariko amazina yitwa Epifani sinangwa na bose. Sinangwa na bose Epifani niyo mazina ari kuri iyo nimero. Hanyuma rero turi kugana ku musozo turagira ngo udusengere kugira ngo abantu babonye kino kiganiro ubaheshe umugisha. Uwiteka Mana yera uri Mana ifite ubutwa n'Imana mbagusenga Imana y'inyembabazi Imana y'inyembaraga izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami Imana wacu neza ndasenze saba imbaraga n'ubwenge ndakwingize cyane data mwiza w'abantu mbasaba umugisha data mwiza uri Imana yera Imana ifite ubutwa n'Imana mbagusenga Imana y'inyembabazi Mana nyine ngawure ubwitanze bagize cyane data mwiza mbasaba umugisha ndabingiye cyane Mana ngo bagende imbere n'inyuma barinde cyane data mwiza umwuka wera bashorera imbaraga zawe zabashorera data mwiza ubarinda ababisha n'abagambanyi ubarinda imyuka mibi ubarinda ibitero by'abadayimoni wirukana imbaraga z'abadayimoni hagaragara ubutwari bwawe hagaragara imbaraga yawe izina ryashyirwe hejuru mwami Imana tugiye neza ndi umushakazi wahangayitse cyane data mwiza erega Mana njye ndi n'umunyabyaha imbere ariko nsabye imbaraga n'ubwenge nsabye imbabazi imbere yawe ngo urushye kutweza no kudutunganya izina ryashyirwe hejuru mwami Imana tugira neza uri Imana ifite ubutwa n'Imana mbagusenga Imana y'inyembabazi Imana y'inyembaraga izina ryashyirwe hejuru mwami
imana cyo neza uhagurikije imbaga nk'ingiye nabyo nishimwe cyawe data mwiza kuba bageze ahantu data mwiza wabarinze mu rugendo bakaba bakandagiye ku uyu musozi data mwiza n'icyubahiro cyawe zinzwe nishyigwe hejo mwayo imana cyo gya neza basabiye umugisha mu ngo zabo basabiye umugisha mu miryango yabo sabye umugisha naho bari no kukazi kabo uwo ni umugisha mbahesheje muri iki gitondo ndabingingiye cyane ngo bagire neza wantwariwe ku rugamba wigaragaza kuri imana ifite ubutwari imana uva gusenga imana nyembabazi icyo cy'ikibazo n'igishyigo hejuru amen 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 turahezagiwe rero turahezagiwe ku bantu badukurikiye turabakunda cyane rero turabakunda niba ari ubwa mbere ugeze ku mpemburo ntuzi kugenda utakuzi subscribe kugira tujye tubana buri munsi ngiye wumvaga rero nitwa Vitali ku majwi n'amajoto turi kumwe na Christian hanyuma Alex reka tugushimire kuba waduhaye umwanya tukaganira kandi twizere ko hari ikintu imana iribuze guhindura ku buzima bwacu kiretse niba nta kintu imana irabikubwiraho bino bintu irabihindura rwose igomba guhindura amateka reka twizere ko imana igomba guhindura amateka yes hanyuma rero twari turi hano ni ku giti cy'inyoni ni muri Kigali Nyarugenge numvise bahita ku Gatare niho twari twakoreye akazi uyu munsi reka tubifuriza amahoro y'imana ari ahantu hose muherereye turabakunda cyane ciao ciao